Ibaze mfuye, ibaze mfuye, ibaze mfuye, ndamutse mfuye, ibaze mfuye, ibaze. Seza, wari wiriwe se, ko kuva mu gitondo aribwo nyikubona? Sha, wabyihoreye wa munyarwanda. Ubu kuva mu gitondo kugera n'izi saha ureba, habe n'ikintu kiri ndakoza mu kanwa mwana. Serese mwana, inzara irakwishe. Ahubwo mwana, buriya umfashije ufite nk'inoti ya senyisi ukaniza nkajya kwinywera amata hariya hirya nimugoroba mu majina yaguha mwana. Mwana, umva, reka nkubwize ukuri, ndahiye n'inka yo kwa mukecuru, niba hari n'ikibuga mfite mu ikufi. Ase mwana, kubizi sinjya nkuguriza, wambaye urukanguriza senyisi zonyine. Seza, sinakubishyura bizeye inshuti yanjye, papa wanjye, ntabwo nakuye amafaranga nyafite pe. Ngo nta kundi nyine, ubwo no gutegereza mukecuru agahisha nkajya kuvumbayo nyine. Nyiri uwahaye imbaraga dufite agatsinda Goliyati, ukajya kuvumba kwa mukecuru. Madhubuti wasingie waganga, wapambe viburushuti, wape chai kwenye jagi yetu tamu bisukuti, wasitie mtu. Pasi we, iminsi myinshi, ako nawe warabuze, ako sikuru umenya yaraguheranye. Ase man, uriya wasiba ishuri nawe uriya bidemu man. Ibyuki twigana nawe wonyine wazajya usiba. Sha, byihoreye, ibyo bikora wariye. Ngo wariye? Ahubwo mwe muretse mbabwire icyanzanye. Umva Janvier, mushiki wanjye yarambwiye ngo mutize inote 1000, araza kuyiguha nimugoroba uje kumusura. Mushiki wawe rero se man, sharika ndebe niba akiri muri ago nta kimwima. Can be prosecuted for that. Shaka ndebe wasanga hari ikintu kirimo, ko harimo bibiri se cyane. Wakira, umva, unywemo agafanta nawe muhungu. Merci. Ayé mi tèmi bá mi. Sha, Sawa muhungu wanjye. Reka mbe ngiye. Uriya nimugoroba uje kureba akarere nyine. Umuntu batagenda kubibwira. Umva sha mwana, ariko umenye ko nkwemera. Kinwa, umva mwana, nta mutima mubi ariko. Sawa. Ase mwana, ntabwo wari umubwiye ko nta mafaranga ufite? Yego, nabikubwiye, ariko wanyetse sese, ntabwo wanyetse 1000. Ese ubu mwana, ko udatekereza, iyo umpa ibyo bibiri ntabwo nari kunywa amata nkakugarura icyatanu? Ushaka no kuntukira ku yanjye se? Usibye no kugutuka, ngiye no kuguhana. Ese basigara waretse nkaguha 100 ko ariryo nsigaranye? Jya kuryivuza.